Sheri mbabarira mbabarira ubuje mu cyumba ngo ibindi ndabyitaho turumvikana bageze batya bazana urugabo rukira utubunini urugabo runini rwariye we ruba ruranteruye gutya kuburyo wagira ngo naza tennis yarafite mu ntoki aragenda aragenda nanze igipamba ati sho aje kunyankiriye ese ubwo urimo uraseka iki uziko nanjye nagutora nkajya kujugunyira cyangwa kudira downloading application zacu TV nonaha maze ubashe kwirebera filme nziza na katuni zibereye abantu.